Twagiye so aha turi ku ngoro y'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro twaje gukurikirana urubanza rwa Muheto Divine Miss Rwanda 2022 ni urubanza rubaye mu gihe Muheto usibye icyaha kimwe anyomoje polisi yaza gikora ibindi byose yabyemeye ndetse abisabira n'imbabazi ni urubanza rutangiye n'ubundi ku masaha yagenwe saa tatu n'iminota yarenzeho gakeya aho Muheto atangiye avuga yuko icyaha kimwe polisi yamubeshye atigeze akora ari icyaha cyo gutoroka amaze kugonga guhunga habereye icyaha yego aha yavuze ko naragonze maze kugonga mbona haje abantu benshi cyane kandi amasaha nijoro burya ni mabi kensha azama bajura umwavuga yatambitse bana kano ngo cyane ko 90% kwijana by'abantu baje byari gitsinagabo cyari n'igitsinagabo hari nabakoreye byamfuranga aho ngaho Muheto yavuze ko ntago nigeze mpunga icyabayeho nuko mbonye haje abantu benshi bangana gutya nagiye muri metero 100 polisi kihagera mpita ngaruka ndabwira ngo ni ngiye wagonze ne nahunze bantu urubanza rwo dukomeza buryo rwa rumeze mu fe urubanza gutangira rwatangira urubanza nubundi ubona ata rubanza rivuze kuza gutinda nubwo Muheto Miss Muheto yarafite abavoka batatu yego nabashinjacyaha umushinjacyaha nawe yarahari byinshi uko byagenda kose yego ariko kubera ko bari bameze nkaho bafite ibyo bari buze kuza guhurizaho twe twumvaga urubanza rutarivuze kuza gutinda ni nako bigenze na gutinze cyane icyagarutsweho cyambere cyibanze byari ugutinda ku kintu cyo gutoroka ahakorewe icyaha yego kuko gutwara adafite uruhushya byo ni obviously ntarwo yarafite nubwo ariko abavoka baje kugaragaza bavuga bati ntago afite uruhushya rwo gutwara rwa Burundi ariko yarafite urwa gateganyo muri make yarafite provisoire ikindi no kuba yaratwaye yasinze ibyo ntabwo tubihagana cyane ko yapimwe bagasanga yasinze ariko se nyakubahwa perezida w'urukiko yahagombye kuba arimo gufungwa kandi tuzi neza ko hari n'izindi manza zagiye zibaho cyangwa se ibindi byagiye bibaho abandi bo bakaza gucibwa amande ntibirirwe banafungwa urugero rworoshye hari Medi hari Mico the Best abo nibo muri bamwe tu uzi neza batwawe basinze bamaze gutwara basinze ariko ntibabakurikirana hanyuma aho ngaho byaje kubura gica naho akandi kantu kaje kongera kugorana baje kugaragaza bavuga bati ibyabayeho ntabwo ari insubira cyaha kuko nta rukiko rwigeze rubumuhamya ibyo byango tuvuge ngo byabaye insubira cyaha mwaramufashe mu mugira inama ariko ntabwo ari insubira cyaha ko ntigeze agezwa hehe mu rukiko ariko naho umushije cyane aho yongera bizana navuga ati muze kutwumva neza ntabwo twavuze ko ari insubira cyaha kubera ko ari ibindi byaha yari yakoze ngazanwe mu rukiko ariko habaye uruhurirane mboneza byaha umvana amategeko yitabera akaga amategeko niho yitabera akaga ati habaye uruhurirane mboneza byaha uruhurirane mboneza byaha rero ruza ryari n'igihe ushobora gufatwa ukagirwa inama ejo bakakureka ejo ugafatwa kubera yuko wongeye kugirwa inama cyangwa se wabwiye uko bigomba gukurikirana bakakureka kugeza igihe uzagwa muri rwa gakoco yego ugafatwa iyo ufashwe ntabwo birengagiza ibyari byarabaye imbere ngo n'ugutangijwe mu rukiko yego ni uruhurirane mboneza byaha rero aho ngaho naho byaje kongera kubura gica yego ariko biso bakira aho ngaho mbere yuko iriho oya gukomeza mbere yuko baza kugera ku mwanzuro wabyo n'ibiki byose ubushinjacyaha bwakomeje bushimangira yuko ntabwo polisi yigeze yibeshya cyane ko polisi niyo yari yaje kugira ngo igenze polisi niba yarahageze ije kureba impanuka zabaye niyo yagomba gutanga ripoti y'ibyabereye aho ngaho ibindi byose uri buze kuza gusobanura wowe biraza kuba ari amatakira ngo cyangwa ariho gushaka kwisobanura kandi ripoti ya polisi yagaragaje ko Muheto yagonze agahunga hanyuma wowe nka Muheto wo kuza kudusobanurira ngo njyewe impamvu nahunze ngo ni ukuvuga ngo ni uko nabonaga abantu benshi amasaha ya nijoro kandi koko nangera ahantu ngera Muheto nkamwumva no ku manywa iyo ukoze impanuka abantu bahagera ntabwo wabaje no kugutabara benshi ni ukuza akora mu maguru areba ahantu telefoni ahita yirukanka umuntu nyine kwa kundi wicaye nyine wicaye gutya arya telefone wayishyize gutya bro umuntu ahita aza atwara so Muheto iki cyaha kuba yahakanye se bizongeramo akagufwa mu myanzuro y'urubanza kuba atemeye yuko yahunze yaharamutse yagaragaye ibimenyetso bigaragaza ko yahunze koko kandi bikamufata yego byaba bigiye gukaza icyaha yego
ariko ibimenyetso biramutse bitagaragaye bigaragaza yuko yahunze nawe yaba ari n'inzira yo kuko nkuko twabivugaga kare guhunga nicyo kibazo gikomeye cyane rero kuba yabihakanye nawe yarabizi yuko ariho ruzingiye kuvuga ngo nagaragaza neza yuko atigeza ahunga biza muha amahirwe yuko uri umwaka usubitse bamusabiye yego yenda ushobora kumukatira yego niko byumva niko mbibona yariyunganiwe neza cyane kuko numwe n'abanyamategeko batatu ni uwa mugani mukanya tuze tuganira ati kicyo cyari cyoroshye none aramutsa koze nk'icyage komeye haza twari turi gutebya haza abanyamategeko bangana uko byagenda kose ibintu bijyana n'ubushobozi bw'umuntu kandi igitangaza kirimo ko umuntu yakora ka nubwo yaba ari gusitara ari bavuga bati bigize icyaha ukabona haje abanyamategeko 10 bitewe nuko yishobora bitewe na status ubuzima bayemo erega muheto ntago ari umuntu usanzwe ni public figure n'umuntu n'umukobwa uhagarara abandi bakobwa mu Rwanda ariko ari n'iki waba uri public figure n'ubashe kubona ubushobozi bw'abantu uri umukene ntago byashoboka nk'urugero se aha reka tubyo rero oya byashoboka ubundi kamaze mubwira ikintu kimwe wabona umwe ntabwo wabona batatu umva nkubwira ikintu kimwe kamaze mubwira ikintu kimwe tubyanye tubyemere tugiye dute hari tayi tugeraho ukaba utemere kuba uri umukene ntuzigeze no kubeshya naza kumukubwira nyuma ya kamera reka mane ikintu kiyo urya nabi ariko utarya nabi ari kuri public figure hapana bya bindi umuntu umwe mu gihugu wambaye gutukura umukene ariko oya bro byashoboka oya ntago mvuze ko yabura umuntu uza kumwunganira ahubwo abantu batatu ntago yabona niwe ukuriye umushinga wo kurwanya kwinjira mu gihugu ibyo byonyine biramuhereza ako kazi already ngo bivuga ko yamaze kukakwa kuri ubu ngo yamaze kukakwa ibintu bitwara amafaranga y'abakobwa byinshi cyane cyane imyaka yiwe wibuke ko afite imyaka 20 bro ku myaka ye byose ni ubuntu ubundi yakabaye ari n'umuntu asize inkuru ki kano kanya abusize inkuru ki imusozi aho ni wabugiye wari inkuru asize nuko burya ababyeyi bagakwiye gukurikirana ubuzima oya wica ku Rwanda ka tumubwira ikintu cya mbere asize yego ikintu cya mbere muheta asize bimenyekanye ko ari umusinzi yego yego nibyo oya cyo ni hambi 100% 100% yego biramenyekanye ko muheta ari umusinzi anwe inzoga oya ni umusinzi kuko yarako nuvuga ngo ibimenye ibipimo bya kandi nawe yabyemeye cyagaragaje yuko yari yanwebengeje igipimo ikindi bitweretse yuko atwara imodoka afite umuvuduko mwinshi kuko udatwaye buriyo utwaye imodoka gake ntabwo wajya kugongera imikindo ngo ipfunagurike ikindi bitweretse bije biduhamiriza ku kindi cyari gisanzwe cy'uko nta muntu uri hejuru y'amategeko ikindi bitweretse nuko abamisi bagenzi be bamutereranye ikindi bitweretse yuko byagenda kose iyo wakoze icyaha batitaye kuri we na tayitu ufite ugomba kubiryozwa ubwo ni ukuvuga ngo nta muntu uri hejuru y'amategeko reka tugaruke kuri iki ngiki kuba ankostin wenyine twabonye kuba mu bamisi bose babaye Miss Rwanda nta n'umwe wahageze kuba nta n'umwe babanye muri camp muri boot camp mugeze uhagera ibi byo bisobanuye iki bamuteranye cyangwa icyaha muheto yakoze cyabateye isoni cyabateye ipfunwe kiriya byerekana imibanire ye n'abandi ba Miss yego ntago ari myiza uko byagenda kose kuko nta kuntu mwaba uri inshuti n'umuntu akagira burya inshuti yibona mu byago mu gihe rero umuntu muri inshuti ntaboneke iyo inshuti nta kimaze cyane cyane nabo ngaho bavuga yuko banasangiraga nta n'umwe twabonye ni ukuvuga ngo rezo wagira ngo agire umuntu uza kubwira cyangwa wowe twabwira n'ikintu mudasangira erega ntabwo ibyo ngibyo ari hamwe ahubwo bavuga ngo hagiye hari ikindi kintu cyo mbonye cyo ntabwo wahita ukongera ngo uvuge ngo batweretse ko umubano utari mwiza n'abandi bantu bakorana cyangwa se bataje reka maze twabona iki kintu big man muheta amaze iminsi 11 afunze ikibazo kizi yego twese tujya kubimenya ko muheta afunze ntamenya ko bitarengeje iminsi 3 bro rero inkuru yo ngo ariko rero mu banyamakuru mu bashuti bayagezemo ubuvu uzi nk'ubufunzwe nabyo nk'ubufunzwe ariko wenda nka ufunzwe nge mfunzwe
krizo nyuma y'iminota oya nyuma y'iminota 10 yababizi ko nafunzwe yabarageze no kuri yabayaje no kundeba niba ni kirangiti yakinzaniye kujya mu mbasha kurya aha harimo akabazo naha ngaha rero naha ngaha uzakabazo kwari mu muheto harimo ikibazo kimwe cyo kuba iki cyaha cyateye isoni abashuti be Icyo tiyawe icyaha Jason cyane big man icyaha cyo gufata wasinzira ngo giteye isoni okay mweto ntashuta gira arazigira ariko icyo tafite ni imbyarya ntago ubwo nso kukibatashe mureke tugoragoreze nahandi twaye turebe ngo icyambere cyakwanza gufatwa wasinze naga icyaha giteye isoni cyane urabyumva mu bashuti oya mu bashuti ntago giteye isoni ahubwo wena cyatezo ntago usko ari ishuti siba zishaka kwigaragaza neza muri ntuza ngo burane kuko dusangira none se nubundi katagiye kuzireka navayo niba zasangira so reka icyo tukiveho iki gikwiriye gusigira iki abandi ba star bamaze kuba batatu ntago mbizi ni bari batatu ubwo Medi ni we mbiri abandi murabyibuka mwese Medi harundi Mico the best harundira harundi muze afashwe yasinza atwaye barahari nabandi barahari benshi barafatwaho ibiro bikwiriye gusigira iki aba bantu umuntu atwaye asinze nta perime ntaki isomo rya mbere yego iyo umwe ukajya gusinda uwanywera amafaranga menshi wasaguye bitanu by'umuntu uri bugucyura urakoze ingingo nziza cyane urabyumva neza genda umwe twakubwira ikintu ushaka widumbaguze nushaka uzirambararemo ariko sagura bitanu by'umuntu uri bukugeze iwawe icyakabiri kinakomeye ibyo ngibyo kubizi neza kugiye kunywa imodoka kutari buze kuyikenera katari ikirahuri uri bumweshe imodoka katari umusemburi bwiyongeyemo mu icupa waparitse mu rugo ugafata akamoto ukagenda ukanywa waza gutaha ugafata agataxi kuri wowe wasinze ukitahira ukagera mu rugo ikindi rero ko yasabiwe igifungo cy'umwaka umwe n'amezi umunani ni hazabu y'ibihumbi 220 gusa ingingo ya 9 n'ingingo ya 10 yavuga ngo ushobora no guhabwa kimwe muri ibyo yego ari nacyo abavuka iyo bajinyaga bavuga batari kose ko uyu muntu ari public figure uyu muntu ukafite imishinga myinshi uyu muntu ukari umunyeshuri arimo kwiga muri kaminuza nta kuntu twamuca mande ariko ni buri ubuzima bugakomeza urashoboraga kwigaragara neza se urakuwa mbere se byamugora kuwa mbere oya urumva hari igihe wenda ku cyumweru atagafataga buri kuwa mbere akajya ku ishuri ari amezi fresh rero igihari cyo kuvuga ngo fata ku mavuta yambaye ikoti fata ku mavuta nta siza atararyamba turaje turajya kumureba atararyambara ya gusa rero umuntu wa mbere ushinzwe ni batakuvuga njyewe ikintu mvuga mana ahanga dusoza ku izina ry'Imana ku bintu bya muheto bantu mutwara mwanywe inzoga ni icyaha kibi ni icyaha kibi gikomeye cyane mukwiye no kubishyiramo umutwe wanyu yuko ibyo bintu bishobora gutera urupfu ku bantu sibyo kuba rero uno mukobwa aje kuburana muheto biba ni isomo rikomeye cyane ubundi ni wawurinde noneho uzatwara utari muheto bakagushyiramo imiyaga ubundi ntureba mufu uzidira ubundi buryo igenda iyo ari ikigare cy'abantu nk'uko tubyumva ajya gusangira n'abashuti be haba harimo umuntu umwe wa fanta ntabwo yaburamo ntabwo ubundi mu bantu batatu ntabwo buramo gusanga ari utagira perime usanga umwe wa fanta ari utagira perime nanone ubundi rero uko bigenda iyo bimeze gutyo mushaka muri rekiriti inshuti yanyu ufite perime ukayibwira bro umunsi wa fanta wowe mbavu twakurekirise muri timu yacu uzajya urya ibyo ushaka byose uzajya urya inkoko urye n'igisiga icyo ari cyo cyose umva n'urye wenda urye n'ikisi ibyo ushaka byose ariko uzajya unywa fanta twebwe uzajya ududepoza mu rugo buri umwe wese agenda icyo nicyo cya mbere bakwiriye kwiga hicyo kintu n'ababyeyi bagomba kwiga kino kintu niba umwana ku munsi wa mbere atashya adandabirana ku munsi wa kabiri umwana agataha adandabirana ku munsi wa gatatu umwana agataha adandabirana umubyeyi uburere bwawe turimo turabukemanga ariko se rega mbivugiye kuri muheto atagira umuntu ubyumva nabi ushobora gusanga wenda n'uwo mubyeyi ariko ataha sibyo hari ingo nyinshi umwana usanga ari cyo ari uko bimeze ugasanga umubyeyi mama ataha saa tatu mu rugo aho ngaho muri saro huzuyemo ibiwaye nihuzuyemo ibiki umwana nawe papa we noneho ataha mu gitondo umwana se azakura ate bro azakura nyine atandagira na mama ikindi kandi nanone si ibyo yenda no ku babyeyi benda banywa agatama nanone
hari ababyeyi baba bafite inshingano nyinshi sibyo ariko muri za nshingano kizo buriya kugira inshingano kibagirwa umwana wawe erega ubuzima ubuzima buryo bazi ariko turavuga reality y'ibintu bihari ubuzima muri no minsi bisaba kutari nyine gukora sibyo hari igihe umubyeyi ataha gataha yiryamira umwana umubyeyi akaryama umwana agasohoka urugo umubyeyi ajya ku kazi mu gitondo umwana atarata agatanga saa yine za mu gitondo urumva ntawe yamenye ko yaraye mu rugo sibyo ibyo nabyo bakishingano zo kwishingano wacu ahubwo kiso biragoye koko mu minsi irindwi mu kazi kawe kose ugira mu minsi irindwi aburira mu mwana igihe cyo kuganira nawe niba ari no gusohokana mugasohokana mugasohokana ukanumugana niba ushaka inzoga y'inkwa kuko buriya bajya bakubwira ko kwima umwana ikintu sibyo akinywa mu nzira mbi kurusha uko wakimuha neza kuko ushobora gusohokana n'umwana ushobora gusohokana n'umwana ukamubwira ati ariko bambwiye ko unywa inzoga fata wayini wangiza ari kuyinywa ukamubwira ati ariko reka mukanyuze urebe hagaca umugabo uri kugwa ati wabonye ariko byo birana umukobwa uri kugwa ati wabonye baca nko ku ndangamirwa wa mugani wa aryo umuntu yitwa wanzovu sibyo ati zira ndangamirwa zatangiye zinywa none zabaye indangamirwa bro umwana yinywa yishimye agira akahita nayo ari no kubona ababyeyi nanone bakuza abana babakanga ya babahabura ugasanga umwana yabaye igikuke rero uyu mwana abonye ubwinyagamburiro amaze kurangiza secondaire akora bya bindi byose wamubujije ariko akakanya mu gihe uzakuza umwana wawe umwereka ibintu byose nimba ari nabanywa amatabe babereka ati dore uburyo banywa amatabe urabishaka urabigerageze none urebe nimba ari byiza urebe ko tuzahita upfa urebe ko ako kanya umwana kunavuga ati iki ni kirazira ni ibintu bibi cyane so ubwo ngubwo reka dutegereze isomwa ry'urubanza bazarusoma ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11 nejo bundi ubwo muri no minsi yose nabwo agiye kuyimara hehe agiye kuyimara yo maskini yageze navuga ati iminsi 11 maze mo yose koko shariko na ariko shariko na ijyana arakibona ubusa zongera kuri mwe kwicupa ubwo muri maze cyagiye kumaramo iminsi 16 ngazongera kunywa kwicupa ubuse ntaba niguzi bafunzwe iminsi 5 gasohoka mafite icyaka uzi nk'ubu uzi nk'ubu icyaka ashobora kuba afite icyaka nta n'icyorezo bwa kubura ubundi k'ikintu kibi ari icyaka reka turefata turebe ko ikoti yaryambaye turebe